majambo rimvuye ku mutima utega amatwi nkubwire kandi ubyumve nk'intore maze iminsi niga imisoko unkunda ndusha abandi duhiganwa mbayige mu bitego umusore wogeye shaka gusakara iyo ngamba nyihamirizemo shaka kukwiyereka nizihirwe nawe nkwizire cumugara ncunde cumugara nembe cumugara nkarage no mu nkango bi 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 Barungu ruhanga rutatu ruhani kuwantika aho iwe na ugiri rungu gira vana gira mata namurabutswe kabiri agenda Uhori wabo kuruhimbi Ahatati byansi ajishi bisabo Nakubone yakazi namwita chunda we Nakubone yakazi namwita chunda we chunda mata we Nyambo mubera ruhimbo wanchinege Ari uwo nakunze nguhonga imivugo Muhondwa mariza gusa Ntakiruta urukundo ishaka bakuririmba wanyoye nka Muy cansado de vivir.
Wansanganya setia aja, muncul nunggu, nawa
cyangwa nta mabanga twese dufite icyo dusangiye igihugu n'urundi rw'umuco cyangwa umuruzi ko kugira ngo cyangwa akibana yikurikirane ndabizi cyane nagira ngo rero mwinyemere ko nkomeza wari uzi iriya bayiri kure roya yemereye noneho abasore baza kugura ifigo irimo kugira akoze mu cyongereza asanzwe ko ibintu ari kugikorwa n'ijambo reka mushyiraho igihe hafi amaze igihe kugira turi mu bwonko Umutama na Liza
Kenny Uwineza ni tutasabaga tutamusabira Mungu wacu Emmanuel Mupenzi Jitizi tutagiye kure tunashimwe kabasini tutagiye gushikira ngo umuryango wanyu wacu icyabitangaza kikatakaza n'Imana kikatakaza abamarayika kikatakaza abizera Imana nuko twabura ubugingo bwawe ariko umugeriho iwanyu ntibatukwizeye murakabya mwigishije bwe mabifa muragasanganya murakora ku bupfura bwanyu n'ubuntu bwinshi budashira murakabya mwambaye amaso Nuko uzi neza igitaramo twamuhagajeho kandi tugera ukabonera igihe umuryango wa Ambroise Ambroise ubwe ni umuryango wa Ntibunzi icyo gituma rero nta birori na bimwe Bugunzi agira mu rugo rwe ngo abure kumenyesha mugenzi we umuryango we Nomuti igitaro bari gukiwe aho nanjye tutubuye mutumwa twagomba kwanjye nshaka kutubwira mu gihe tutaramira tubwire mihigo yo mwana w'umukobwa twakubwiye tubwire uko byagendaga mu muryango iyo mwana yabaga yakize abandi maze dutarame tubizi igihe tuvugika bwire buke bose Tunggu kita mau hijau-hijau, non jauh sahaja. Bisalah kalau kau sahaja kusanze ada sibisijau, mana dua? Kalau kau ada sibisijau kujamu, kicik kujamu. Nuko, nuko kau ada sibisijau kujamu, bukan cuma untuk sakit serius, awak sedar tak? Jadi kalau kau dahonye Nishi ni mbibu mkogo Nafaka ya jomba atajumu nanga Atajumu nanga Mumba afuji nishi jika mkogo Hali jamu zibi Akai nanga Hali kushitizi Nasanzi jika mbibu Mubi kumushi Yokishi ya nisizi mkoga Nukishi ya mko Hawenite mbibu Nasanzi riba ya kaya mafuta zutu mtu waloni bakamanuka kagira ku misozo nuko abayuko kusiga bakamama bene bakavuga kuri abishyirira mu cyabo mugenzi wacu muri kuba abantu ariko dukundaba tukabona hagarariye abandi uyu munsi mukurange rero ndagira ngo uriya mugabo yasanze turi kwizihiza ibyo birori by'umwana ariko yavuze n'ijambo ryiza ntawavuga ko atarengize n'ijambo ryiza cyane sikuhitiramo ariko ndaguha inama ndagira ngo uriya mugabo uguhe umwanya wo gusobanurira urakoze nosa urumva n'iki ngiye kuvuga koko ni umucyaba nkeneye mbiri uriya muryango ndabona umuryango usobanutse uhagarariye gusa rero kujyamo mu gihugu kitagira amakuru turabishinga urumva rero umuco w'abana n'abacyaba guhana bagenda nta bibazo birimo urumva rwose nta munini urakoze amashu nasoje ishimwe nosa urakoze cyane nosa ubwo ongera unyibutse mucamake usabe umwanya wawe nsa n'umukobwa uri neza ireme ndetse musabe umuhungu wanjye mupenzi akaba amazina mutagatifu wawe yitwa Emmanuel akaba avuye muri rya shuri rikuru ryo muri Amerika ariko nanone kwihutaho nuko avuye yaje umukobwa wanjye n'umunyabigwi kuko yarabyize amuhiga inota rimwe ariko mu bakobwa mu ba mbere nawe mu ba mbere ku bahungu mwe mabwiza rero mutwemereye mwatumbuye ntitubasaba turamusaba amaboko ni urukundo tugakomeza tugakomeza gusigasira
mwebwe kuri mu mugeni shingiye n'ujyanama dusanzwe tugirana mu ruhande rugana ruta akaba yemeye uko gutegereza uko kwihangana ubukure bw'umwana bwagera akaza gutegutsa kumva nta mpamvu imitemere mu mugeni uru rugo rwa Bugonzi murakoze murakoze
mwini mwini wacha mwrakozi mwaka iwa yacho mwadari karatu tukachiri mwano na mwashike kundu mwakozi kwa Yeah.
ruhanga ruta turuhane kuwantika awiwe na ugiri rungu gira bana gira mata namurabutswe kabiri agenda Hori wabo kuruhimbi Aha tati byansi ajishi bisabo Nakubone yakazi namwita chunda we umiterere y'isi umuntu wese abona demande nyinshi ariko guhitamo nanga choice ibimwe karero n'izina ry'umuryango ndetse n'umubyeyi wawe ukiye mukuru wanjye yambwiye ati tugushimire kuko choice yawe yabaye nziza wahisemo neza kuko wahisemo umuryango w'abacyaba ugahitamo umugenzi wawe Manueli utenzi kandi uyu muryango dusanzwe duhana inkaha tugahana n'abageni bakaba inshuti zacu mu buryo buziguye butaziguye Ibaza ko hamwe n'abagabo ngo batangire kugura umushiki wabo mu mafaranga
oya abana bacu barezwe ocho ana wajya aho ndi kuba ngorope ngo turi mu rafi ukagira ngo bashe kugurisha urundo dawe ngo turakanga pe bagashaka kufunga amazi tukari wabuza gusumira cyo gashuka niyo mpamvu bamwe kuri musono azi kuba ikiganza cy'ikinyamaso kuko dukina musona zose umwami iyo hindi na cyo gukunda kuko no kumukunda n'ibyo gukunda mwami gutyo rwiza rwa rwamaros atari kuko maze mwami iyo hindi cyo gukunda kuko no kumukunda n'ibyo gukunda mwami amashyira cyane tumushimira byiza cyane sibyo gusa ese ire akwambitse ni cyane rero abantu hana mesi
papa acara kesemuanya waktu tapi semua kerja di pasar bisa aku bisa melakukannya dulu mama naik ke dalam kota
kose cyane agaragaza gushimye akoze kumwanziza mu mutekano yaba gushimira famiye papa Gisa abone kaza gushimire famiye papa Gisa abone kaza gushimire namo bashyira hagati maze mubashimire kumwanziza mu mutekano mupenzi akomeza kubashimira akoze cyane mubashyira hagati gutyo maze mupenzi akomeza abashimire mudogo Muzaire nawe kaza mushimire mudogo Muzaire nawe kaza mushimire akoze cyane kamwe mpagisa akoze cyane Okay.
nyina wabo mama Pasi nigire hafi azamushimira. Murakoze cyane. Yabwiye ati umwumvire hari n'igipano nshaka guha mama umunsi w'ibyishimo byanjye reka mushimire uruhame rw'imfura imfura zateranye amushimira rero ngo akabone ko muri kumwe nyina w'umuntu ariko burya ngo si umuntu agahinduza byose. Murakoze cyane ku mpano irenga yateguye mama we nyirasenge mama Nzakamwita nigire afite amushimire. Mama Nzakamwita nigire afite amushimire cyane. Bagushimira rero ku mpano nziza baguteguriye bakoze cyane. Irene yakomeza kubashimira akoze cyane. Mama Kamuzungu nawe nigire afite amushimire. Mani famiye Kamuzungu uburere bwiza bafite imico ajye gushimira ababyeyi bamubyariye Mugabo Tina nyuma y'amana yabahaye ariko turabashima ko mwamwakiriye neza mukamwakira mihango ntiyabona vuba gusobanura niyo mpamvu abaye imana nziza yamuteguriye ngana yabashikirize bwa mukobwa. Arakoze cyane. Akoze cyane bashyize impano bateguriye Fabien Didier bashimira. Reka musabe Fabien Didier abagire barabakunda kandi tubakunde. Impano zo ziracyakomeje. Reka musabe Steve ariko utari njyewe batazongera kubihamagara. Reka musabe Steve agira afite amushimira akari musaza wa Irene nka musaza we bakoze cyane bashimira. Bakoze Bazaire nawe ni ikaze amushimire akaba ari Demayi nawe ni ikaze amushimire. Bazaire ni ikaze amushimire. Irene avuga ati ndabashimira ko mwanyakiriye neza umuryango ati burya nkaza kutabishyira hamwe ahangaha tutabashimira. Iyo mpano yamushyize maze yamushimire. Bashimira kandi koko birakwiye. Akoze cyane. Maze afata ifoto y'urwibutso iyo mpano nziza bateguye ngo abashimire. Bakoze cyane rero yaba Irene arakoze cyane ya politike na ku mupenzi akoze cyane. Nyuma mwese mwadushimira bageni bacu ku mpano bari bateguye kandi mwese mwakoze. Ayo mashimwe asigaye tubashimira bageni bacu. Bashiki banjye bashinzwe amasimano Irene yateguriye Mupenzi nibigire hafi nibabonikaze bajya mu cyicaro maze duha mu masimano abatahira n'abariteguye umwanya niyo kugira ngo baze kutubwira amazina yazagira tuzadukorera mu mashashi ntawiteguye gutaha.
cheers n'abantu bose bivuze komeza kunyotirwa bakoze cyane rero abatari mu kazi Thank you.
jangan kau takut bukan macam pun aja di penggana. Kau dibanggil buat sama mas saya, dia masih kering semua. Kau jadi mana? Hunze kumai kau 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 hunda kau kau. Kau di hunze kudi tempat pun saya benar. Kau jadi mana? Asli kau jadi bibir pun saya. Bukan nasi terukarakaran kau setasis setamasing kau setajo abangnya kau tadi cah. Nak buat sendiri sama kalian saya buat jadi orang baik sama secara tidak boleh. Murkwan ada buat sendiri jemput saya ramah nak dapat nanti. Masih ada jiwan saja. Ya, thank you.
impamvu gutegura impano cyangwa gushimire ideni iyo mafaranga yagakiri papa umushimire papa ntacyo utakoze kogeza nabikesha nakwambika intambuza n'umukobwa wagushinzwe agashimisha ndetse n'ibindi kutwari atuzaba gutegura kugerageza kumuhatenga nanjye kugerageza kubahisha agashima asubire bakoze cyane bafata ifoto y'urwibutso maze papa asubira mu cyicaro nyuma ifoto y'urwibutso mama kamano kandi turi hafi bakoze cyane papa asubira mu cyicaro mama kamano nani kaze ukuri baragushimira uruhare rw'imfura twazateranye atuje gushimira arakoze cyane kuri iyo mpano nziza biteguye niyo mishyikirize maze gufata urwibutso bakoze cyane rero asubira mu cyicaro ndagira ngo irebe agatekero kandi utambagize mupenzi Confessions, confessions of a killer. You control my emotions. You messing with my medulla. Yes, I got many options, but she the only one I need. Like the oxygen I breathe. Me, I don't like that too. Yet for you, I can put. Kukundwa nawe bifite isuku pe. I love you, love you, love you, kuchi kuchi pe. But I have one question. What can I do to win your heart forever? Till the end of time together. Ne doute pas que je t'aime, je suis attaché. C'est confirmé, baby, one hey, oh, caché. Na hamwe wibuze nge nzaba mari. Oh, mon baby, te amo. Cause only Sinagusezeranye ibyo ntafite ngo mbone neza. Yego mfite competitions but I don't mind that. You my baby, I wanna take and show you to my mama. Baby loving you is my passion. I wanna put that ring on your finger. Oh no. All eyes on you baby. You know all eyes on me too. But only you who drive me crazy. You told me you're mukunzi wanje. Kukunda birenze. Kujumba badida nimosa. Cause every time I need you by my side. Me I don't like that too. Yet for you I can put. Kukundwa nawe bifite isuku pe. I love you, love you, love you, kuchi kuchi pe. But I have one question. What can I do to win your heart forever? Till the end of time together. Ne doute pas que je t'aime, je suis attaché. C'est confirmé baby, one hey yeah, oh caché. Na hamwe wibuze nge nzaba mari. Oh mon bébé te amo. Cause only you who make me fall. Ne doute pas que je t'aime, je suis attaché. C'est confirmé baby, one hey yeah, oh caché. Na hamwe wibuze nge nzaba mari. Oh mon bébé te amo. Cause only you who make me fall in love. Yeah. Some.
abantu bahagarariye bara bagenzi bacu bakwigira imbere bahagarariye umupensi bahagarariye irembe bigire bigire hano imbere bahagarariye uwineza ngo nawe ingaruka umupensi yaba yabwihaye Kristo yakunze itorero rye akaryitangira. Buriya
atakwepa kumva ijambo ry'Imana uko byagenda kose niyo waba ugira akazi kenshi cyane ukamara iminsi itanu abantu basenga ku wa gatanu ku wa gatandatu ku cyumweru iyo minsi yose ukayirengagiza ntabwo uzabikwembera kuko uzajya uzaryumva uko bizagenda kose hari aho uzajya mu kiriya uzaryumva icyo ntashidikanya cyo ni uko nta hantu wakwembera ijambo ry'Imana nimba uri hano rero rwose utega amatwi kubwira ijambo kuko hari igihe abantu bari abantu hari abasezeranye bakavuga bati rero birareba mupenzi birareba niwo bagiye gushaka none se twebwe ko twisaziye biriya jambo ry'Imana twese riratubiye kuko ntabwo wajya kuvuga ngo ukunda Imana utabanje gukunda abo mu rugo rwawe Imana utarayibona uwo mubana buri munsi uko bukenda uko bwije ntumukunde uzambyira kuzakunda Imana waba uhereye Yesu natwe rero biratureba kugira ngo dufatire urugero kuri bariya bacu basezeranye uno munsi wa none bakaba batumye natwe tubasha kumva ijambo ry'Imana nubwo wenda hari bamwe batujya najya kubyumva mupenzi rero nawe irebe ndabashishikariza gukunda wo gukunda umugore wawe wo nk'uko Kristo yakunze itorero rye akaryitangira buriya hari igihe umuntu avuga ijambo ry'Imana umugore akavuga ati ese ko bavuze abagabo abagore twebwe duhereye mu kihe gice umva uko Petero yavuze urwandiko rwa mbere rwa Petero ukuntu yavuze ice gatatu umurongo wa gatatu ice gatatu umurongo wa mbere naho kugera ku wa kabiri namwe bagore ni uko mugandukira abagabo banyu kugira ngo nubwo abagabo bamwe batumvira ijambo ry'Imana barishwe n'ingeso nziza z'abagore babo nubwo baba ari nta jambo bavuze babonye ingeso zanyu zitunganye zifatanije no kubaha Imana haleluya ingeso ziba nziza cyane ariko ingeso ku bagore bagabo batujya ko tugomba gukunda nkuko Kristo yavuze itorero akaryitangira ariko abagore bo bababonye ikintu cyitwa ingeso ingeso rero bibiri yivuga ijambo ry'Imana iravuga ku ngeso nziza zifatanije no kubaha Imana ndetse ijambo ry'Imana rikugira katubwira ngo mugire kuganduka mugandukira abagabo banyu ngo cyane ko abagabo bamwe ntagari bose ngo batabonye umwanya wo gusenga cyangwa se wo kubaha Imana ariko ingeso z'umugore zifatanije no kubaha zishobora guhindura umugabo kandi byo niba umugore azi kuvuga neza mu rugo niba umugore azi gukora neza umugabo naho yaba ari igice ari wawe undi wananirirwa yageraho nakwiciro baza amategeko y'umuntu uyubaha umuntu uvuga neza ntataha akankorera cyose inkweto akazikuramo akamesera akankorera n'ibindi uyu mugabo namwungagi izo ngeso zawe mugore nziza zishobora guhindura umugabo wawe ariko ingeso zibaye urukundo rworoherane n'ubwumvikane bishobora gutuma urugo rugira amahoro ariko iyo impande zombi zitabashije kumvikana urukundo rukabura mu abantu bashobora gusenya niyo mpamvu rero natwe tugomba kumviraho tukareba bati rero burya hari igihe nanjye nisengera mu rugo mbifite nk'uruhare wenda umugabo nkaba namurengeganya cyangwa se umugabo nawe hari igihe nanjye nabona ko umugore wanjye nkamushihura kandi nanjye ntegetswe kumukunda nk'uko Kristo yavuze itorero haleluya nta hacu ho kugira ngo natwe tujye twumva ijambo ry'Imana kandi turishyire mu bikorwa nk'uko bigomba kubaho niyo mpamvu buriya nanone iyo wageze nk'ahangaha ufite inshingano zo gutekereza kuri iri jambo ry'Imana riba ryatambutse kugira ngo nawe rigire icyo rigusigira migani hari icyo yavuze ku mugore bamwibazeho cyane migani ibice 31 murongo wa 10 kugera ku wa 11 umugore w'imico myiza ni nde wamubona mico myiza umugore w'imico myiza ni nde wamubona arusha cyane rwose marija ni igiciro umutima w'umugabo we uhora umwiringira kandi ntazawura kunguka uwo ni umugore w'umutima mwiza
nimba nawe umugore w'umutima mwiza mu rugo ufite amahirwe ninde wambonye uwo mugore uhora umwifuza kubera ko afite umutima mwiza ntabwo uzakenera kujya kwifuza abandi bagore kandi imana yaguhaye nawe rero ubundi urugo rutarimo gusenga usanga urwo rugo rutuha imana niyo mpamvu muzihatira kubaha imana kuyikunda ndetse abandi bose bakabasoroma imbuto abazajya bagera iwanyu mu ngo zanyu imana ibahumugishe badusengere iryo jambo kugira ngo imana ibike kunyigize imitima yacu cyane cyane ko iby'abantu bumva kandi bazabazwa imana turagushimye uze neza kubana natwe kandi uze neza kuturinda kuturengera isambu iyo wabizi ko twese turi abaduteraniye hano duteraniyeho kubera ubukwe bw'abantu babiri kandi ngo ubukwe bugurisha kwashyizweho n'Imana mu gihe cy'ubutungane bw'Imana bikaba bidashushanyiriza ubumwe butangaje Kristo afitanye n'itorero rye nanone Kristo yabaye ikuzo kandi yubahiriza cyane iki gikorwa kera igihe yatahaga ubwo bw'ikana y'i Galileya intumwa Pawulo nayo yemera ko iki gikorwa kigomba kubahwa n'abantu bose niyo mpamvu kigomba gukorwa kitagomba gukorwa ku gihuti cyangwa mu buryo bworoheje ahubwo hagomba kubaho kwigengesera ubwitonzi no gutinya imana babantu rero mubona hano baje kwifatanya namwe muri iki gikorwa kera niyo mpamvu ngiye kubaha umukoro mugiye gukora kugira ngo mubashe kubahirizanya Benzi nawe Irene ndabihanangiza mwembi muri hano imbere y'Imana ndabigusa ko icyemezo cyo gushyingiranwa ari icyemezo gihoraho ubushake bw'Imana nuko gushyingiranwa kwayo kutagira iherezo mu buzima bwayo kukazatandukana n'urupfu amasezerano muhana uyu munsi mugomba kuyubahiriza ubudahemuka kandi buri gihe mujye mwihatira kumenya no gukorera mu bushake bw'Imana nibwo izaba yimirisha kandi urugo rwanyu rugahora mu mahoro navuze ko icyemezo cyo gushyingiranwa ari icyemezo gihoraho kubera ko hari igihe impande zombi zidashobora kumvikana ugasanga umugore niwe uzanye ibibazo cyangwa se umugabo niwe uzanye ibibazo iyo abantu batumvikanye buri wese afata indi nzira yo kuba rero ndashaka undi mugore cyangwa se ndashaka undi mugabo umugore yabaye gito umugore yaraciye abantu mu rugo umugore adashaka kumvira umugabo icyo gihe ntabwo mpezeza umugabo nk'uko nanone umugabo nawe ashobora kureba akavuga ati rero ntabwo bishimisha icyo ukora ntibishimisha uko nari ndi dutwara uko nari ndi hari abantu bamwe bavuga ati rero niziritse igisasu ntabwo umugore ari igisasu baragandiye nyuma y'igiciro cya mu maso tutatanyisweho ntabwo umugore ari igisasu nk'uko nanone umugabo atari igisasu ahubwo n'uwo imana yaguhaye kugira ngo mujye mujya inama mwumvikane nk'uko ababyeyi bacu banyuze mu misozi nahanyuyeho kugira ngo niba ubonye umufasha nawe ukaba ubonye umutware mujye mwihatira gukorera mu bwumvikane no kujya inama kuko tekereza iminsi wari umaze uryamye wajya kugisha umuntu inama ukagisha inama telefoni ariko aka kanya rwose nujya ureba iruhande rwawe uti ndagisha inama uyu muntu ntabwo urongera kugisha inama telefoni ni byiza rero niyo mpamvu wagombye kumureba iruhande rwawe ugaseka nk'uko Adamu yabonye imva agaseka imva nawe yabona Adamu nawe agaseka sinzi impamvu rero mwafunga isura ahubwo mugomba kugaragaza isura nziza y'ibyishimo ntabwo urongera kuvugana n'ama telefoni saa saba zijoro murasa kuganira nk'uko imana yigenga hari inshingano rero wowe mupenzi bakomeye mikoro wowe mupenzi urifuza kwakira uyu uw'ineza ngo akubere umugore no kubana nawe
mubushake bw'Imana binyuze mu gushyingiranwa kwera. Urashaka kumukunda, kumurengera, kumwubaha iteka ndetse no kumurinda haba mu burwayi cyangwa ari muzima, utamubangikanya n'abandi bagore. Uzamunambaho we wenyine kugira ngo mwibanire mwembi akaramata. Nimba kirasubiza ngo yego, ariko nimba utazabishobora urahakana mu kinyamakuru. Yego. Kwakiriye umupenzi ngo akubere umugabo no kubana nawe mu bushake bw'Imana binyuze mu gushyingiranwa kwera. Urashaka kumukunda, kumurengera, kumwubaha iteka ndetse no kumurinda haba mu burwayi cyangwa ari muzima. Utamubangikanya n'abandi bagabo, uzamunamba we wenyine kugira ngo mwibanire mwembi akaramata. Nimba ari byasubiza ngo yego, cyangwa ni ngombwa utabishobora, ushobora kubigiraho ntakabishobora ntakabitanze. Murakaza. Ibiganza byambaye impeta hejuru.
aho bateguye. When I need you, oh my.
matter what I do. All I think about is you, baby. If life is a movie, looking so cool, you are my favorite part. Oh my, beautiful, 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 beautiful. Simbano nunye chiriza, tari wawe side to side. I wanna choose you a billion times and every season. Pretty, pretty, pretty girl for me. Tricky, tricky, I don't know how you do. You got me falling for you. Ukutaye nukusabira ngaragura Yesu iwe mafuke twa amaso yanjye ni wowe areba. Urukundo wampaye Roma kwifuza kandi sinicuza. Igikombe mo bebe to satisfy you for life. Promets mon bébé to satisfy you for life.